nyagasani Yesu nabane namwe na kandi muhorane amagambo mu ivanje ntagatifu uko yanditswe na Matayo agasani muri cyo gihe bazanira Yesu umuntu wahanzweho na roho mbi yamuteraga kubikiragi roho mbi imaze kwirukanwa icyo kiragi kiravuga rubande baratangara bati nta bintu nk'ibi byigeze biboneka muri Israheli abafarizayi bo baravuga bati se kibi umutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi Yesu yazengurukaga imigi yose n'insisiro yigisha mu masengero yabo akwiza inkuru nziza y'ingoma ari nako akiza ikitwa indwara n'ubumuga cyose abonye imbaga y'abantu abagira impuhwe kuko bari barushye kandi bameze nk'intama zitagira umushumba nuko abwira abigishwa be ati imyaka yeze ni myinshi ariko abakozi ni bakeya nimusabe rero nyiri imyaka yohereza abakozi mu mirima ye iyi ni ivanjiri ntagatifu uragasingizwa Kristu bavandimwe iyi ivanjiri iratwereka Yesu Kristu ahanganye na sekibi ayirukana mu muntu yari yaragize ikiragi ngo rubanda rwaratangaye ndetse rwishimira icyo gitangaza Yesu Kristu rero yaje kuturanduramo ububi bwose ingeso mbi zose zishingiye kuri sekibi kandi abifitiye ububasha abaciye bugufi barabyumva bakabibona bakabitangarira ariko rero ngo hari abafarizayi bariya basanzwe bitwa abashumba b'idini muri Israheli abo ntabwo babikozwa bafite ishyari bafite ubwoba batangira gukritika batangira kuvuga amagambo batangira gusebanya iyo ni indwara y'abantu twese kubona undi akoze icyiza ateye imbere ahagaze neza ibyiwe biragenda neza maze amagambo si ukuyavuga tukiva inyuma aho kugira ngo urebe ikintu ugishime ndetse ukigireho usabe ngo wakigezeho kwereka inzira zo kukigeraho nawe ahubwo ugasanga uraharanira kugisenya kubera ishyari ishyari burya ni umuco uranga mubi uranga sekibi burya ngo ni umunyeshyari cyane batangiye rero kuvuga ayo magambo asebya Yesu nawe bamwita sekibi bamwita dayimoni kuko niba ategeka umutware w'amashitani ni ukuvuga ko nawe ari muri urwo rwego ni igisebo rero gikomeye bashaka kumusiga aho kugira ngo bumve ko bagomba kuragira umuryango wa Israheli bawiteho bawurinde ikibi cyose ahubwo barabona Yesu Kristu nk'umuntu uje kubavangira ariko si wowe iyo batangiye kukuvuga amagambo batangiye kuguca intege batangiye kukuvuga nabi hejuru y'ikiza ukoze kuko birashyika uzi kuri mukuzi kuri mu murongo mwiza aho wenda ntibiguca intege aho wenda nuhaguruka ukajya kurwana ukajya gutukana ukajya kwanduranya ngo aha bamvuze cyangwa bankoze mu jisho
Yesu Kristo byarabyihoreye akomeza urugendo rwe ahubwo ngo yazengurukaga imiji yigisha ibyo ntiyabitinzeho yigisha mu masengero yabo bahagata aho ngo bari barimo kuvuga amagambo kandi abo bakagombye kumva ko bagomba kuragira ubushyo bwa Isiraheli bo bari hamwe baravuga amagambo ariko arahaguruka arajya gushaka za ntama zazimiye arajya gushakisha cya kibi cyose ngo akirandure mu bana b'Imana ngo abagezaho ingoma y'ijuru akize uburwayi bwose babandi baracyari mu magambo hanyuma ngo yabonye rubanda ruraho urunaniwe rwabuze iyo rujya ngo rumeze nk'intama zitagira umushumba bavandimwe Yesu Kristo ntarenza amaso ibibazo byacu ingorane zacu ibigeragezo byacu agira impuhwe ntabwo byihunza ntareba hirya aratureba akamenya icyo dukeneye nawe arakuzi aho uri hose mu burwayi bwawe mu ngorane zawe mu bushomeri bwawe mu rugo rwawe mu kazi kawe arakuzi arakureba kandi ibibazo byawe arabizi arabishakira inzira wenda si ukeka cyangwa si usaba ariko irahari n'umunyampuhwe agira impuhwe agira imbabazi kugira impuhwe n'umugenzo w'Imana natwe tumenye kugira impuhwe hari abakeka ko kugira impuhwe ari ukugira intege nkeya ari ikimenyetso cy'intege nke kandi Yesu Kristo yatugiriye impuhwe nawe yakugiriye impuhwe mbere y'ibindi byose aratwigisha rero kugira impuhwe kugira ngo tumenye abababaye abashavuye tubatabare cyangwa tubatabarize Yesu Kristo arasaba kandi ngo dusabe nyiri imyaka ngo yohereze abasaruzi mu murima we iri jambo ararivuga amaze kwitegereza babandi zangirwa abashumba ba Isiraheli babandi baraho gusa bari mu magambo babandi badakwiye kwitwa abashumba badakwiye kwitwa abasaruzi ahubwo arasaba ngo Imana yohereze abashumba beza kandi benshi abasaruzi bakwiye batari nka babandi baca intama intege badazisanga ngo baziteho bavandimwe rero dusabe nyiri imyaka yohereze abakozi mu mirima ye abashumba beza abasaruzi uwo musaruzi ubwirwa ni wowe niwe ugomba guhaguruka ntutekereze ko hari undi wowe ugomba gutuma ahubwo umva ko ari wowe ubwirwa mbere y'abandi kugomba guhaguruka ukava mu magambo ukava mu matiko ukava mu bunebwe maze ukigana Yesu Kristo ukakira ubutumwa bwe akagutuma ariko mbere na mbere fukama usengere ubutumwa bwawe usengere ubutumwa bw'abatumwe mu murimo wa Nyagasani bose ubasabire wikwicara ngo nawe bavugeho amagambo ushimishwe no kubavuga nabi ukavuga ibyo bakora n'ibyo badakora ugashimishwa no gusenya ingoma y'Imana tuzi ko yubakira ku ntege nke za muntu
ahubwo nabishyira ha kawe niba hari cyo bakora niba hari wakibura niba hari wafasha uhaguruka ubikore nta nduru uvugije isengesho ryawe rihame rikomere usabire ingoma y'Imana usabire abatumwe bose kuyamamaza kuko ni wowe wa mbere ugomba kuyamamaza isengesho ryawe rijye rihora imbere y'Imana uyisaba ku mpamvu nyinshi tuzi usa n'ukirana n'Imana ukirana n'Imana kuko buriya riya somo twumvise rya mbere Yakobo akirana n'Imana yarangiza akayibwira ati sinkure kuruta mpayo umugisha sinkure kura natwe isengesho ryacu ni nk'iryo twumvise ukuntu ijoro ryose ngo yakiranye n'umuntu utazwi ariko mu rukeri yaraza gusanga n'Imana nawe wenda uri mu icuraburindi uri mu bibazo by'inzitane ariko bishyira imbere y'Imana uhangane nayo wicarane nayo ushengerere usenge wanjye kuyirekura nayo izaguha umugisha byanga bikunze isengesho ntabwo ari rya yindi ryijyana gusa ni na rya yindi ushyiraho umuhate Imana ukayigwatira nayo ukayibwira uti sinkure kuruta mpaye umugisha sabikora ijoro rimwe uzabikora amajoro abiri byanga bikunze umugisha uzawubona wenda buzacyo ufite amavunane umubiri wose ucumbagira nka Yakobo ariko umugisha wawe wegukanye wawukukanye ucumbagurika ariko uri n'umunyamugisha urugendo rushobora gukomeza bavandimwe rero dusabirane uwo muhate dusabirane kuba hafi y'Imana dusabire ingoma y'Imana ngo ibone abayogeza muri byose nyagasani Yezu namane namwe nawe kandi